asya oya nta bintu bibaye ariko se muri bisi ubu twakwihorera bakagira ngo uri umusazi oya uzi ko ashobora kugira ngo abantu bagira ngo nibyo bakagenda bava ngo yasuze kuri space kuri live Kimu nawe agira violence none se byumvise nta byabaye mutanabigira ngo byabaye nta No, it was a joke, bro. byari byo kandi babizi ko byanga bitagira plaque we ariko sande mu muniganya ijambo ndakunigana inka retse no kuvuga Jemi ceceka aho tabazi reka mbabe agiye ndese uyu mwaka ndabona nta mahoro muzaboneramo tuzaboneramo cyangwa uzaboneramo njyewe mfite amahoro menshi cyane mabona igihe nayo ncecetse wabuzwa n'iki kugira amahoro kugiye kurongorwa n'umugande ariko umugande wanjye umufitiye jaruzi kasi ndi bumureke ugira kureba icya mbere nuko nzakenyera ibindi n'ibindeba bagutambikana Godfather icya mbere nuko ingande abantu bose bavuga barayirahira ingande pusi ndakwiyame ndakwishimira ndagakaye yena nakubwiye ko nzagutanga nihuse Kimu ntago yaba ari we wa mbere ufungura amadirishya urakeye kugira amarene wantuzewe kwanza ndabihinduye ubu nta marene azaba ari pusi urandebe ngo iki ntacyo nzaba musaza wawe independent nako ntuza intaragahanga ngo uyite ingande ariko muri bazima nukuri mu y'Kigali ingande yaciye ibintu iravuze ubu umva nkubwire pusi uryame Kimu we twakuvuyeho ugira imenshi uzaba ntuzi oya umenye ko uzaba marene kuko ntago wavuga ubugambo nka sa ngo birangire gutya amahirwe nuko batumva ikinyarwanda alapfuye ariko Kimu bibabariye nk'umuntu kuko ibintu bavuze ari byo right sibyo Riza iki ibintu bavuze bishobora kuba ari byo ukuntu Kimu bibabariye ngewe namubwiye yazangira musaza we nzambara agasuti utange wangira bwa bwana bumwe butanga amabwiriza rata intaragaha uratujijisha sibyo nibiki ngo Kimu mumureke inganda barayibonye inganda imerite azayibona kangahe ese ni imodoka ni plaque nanjye ndiba ni isafuriya ngo bavugaga nabi biterwa n'icyo urimo gutekereza muri ako kanya ariko Riza uyu mwaka noneho turapfuye ugende ku murongo buri muntu wese atubwire ari gutekereza muri aka kanya utekereje ko ari ingande yewe ni isafuriya yenekeje ko ari igiti ngenekereje ko ari inzu buriya ntiyaba ari inzu uko inzu z'ingande bambona ntazi uko zimeze usi wowe niba ndumva inganda ari umurizo wa mahero n'inyatsi ngo n'inyatsi ngo ni Rwagihuta n'ikizi yewe hari muri izina 2020 ariko sinarivuga reka njye kuryandika muri comment bivuze tunze reka ngo Kimu reka turebe nagiye kwandika yewe nabamenyeshe ku itariki ya mbere sinari nabibabwiye ngo ni Jots ni iki ko nzajya mbasusurutsa until when we're done with this year ngo njye ntekereje inkokora reka mbasomere ibyo abantu batekereje umvaga ngo ni Jotemba umva sande we ngo numvaga ari inyinya ngo sande ngo ni inyinya ngo umva mbabwire hari amagambo maze iminsi numva ariko nsigaye mbona Godfather yaberwa n'akazina kwa ko muyavuna mwisi akaberewere uyu yaberwa n'ikiberewere Godfather ntago byamubera ibyo ngibyo Godfather impamvu ritamubera uzi ariyo ariko kimuzi ko ntabwo nabura ntafata Kimu 17 amasewe ni gute umugabo ngo niki avuga ko uvuze Godfather kamasi Godfather uratukara ngafera kamasi ubu ngubu tumenyeranye cyane ko ushobora gufata abantu kamata bizu worowe kwandika muri comment yewe hari udututsi njya numva muri iyi minsi Godfather ndimo musenyesha inkoni ya Mose irazunguruka ngaho
uyu rero ajya yibuka ko yaririmbye muri korali Uzanye akazura umugara. njye mbona uberewe n'izina bita mico Ndakuboro. myiza. ale erewe umva nkubwiye ki akawerewere wari wowe wa mugari ndumva mico myiza ari kubereye wazaryiye kuko ahantu hose bazajya binjira bazajya bahita baturi wanshinze ndabizi ko wari urimo kuprovokinga ngabonye icyo ushaka zakugurira agakabutura ukambare mu mano. Erega ikinyabupfura cy'abakobwa b'i Kigali ni hafi ya nta nyuma yo Izana yisize neza. nyuma yo kunyita ikiborewere ejo yazanyitima. oya nako Godfather ndabihinduye reka nkwite kibaruta. Rero ko ari wowe ugifite wakibarutse kandi ukahambira. Baruti yiki. Iki Oya cyangwa icyo mbarusha kuko emva cyangwa Barusha Imana. oya icyo barusha abakobwa barusha igikundi yambwirire muyovu ko I apologize barusha igikundi azi ko barusha igikundi oya sha the owner ntabwo ahita bifata mugihe mu gitondo yabyibagiwe mumwite kibasumba Godfather atego kibasumba ariko sha ariko muri kwigira beza Wowe ntibakwise kibakwire. babise naragahanga Jemmy twayemeye ko uzakora ubukwe na Godfather ibyo ni ibintu bizwi. shaka wowe intaragahanga muri wow community wow intaraga ariko pusi mwamumyutirize ngabanyatsi Uri hafi kurya broke. Pusi. inkoni ya Mose umva intaraganga yita inkoni ya Mose yaragiye gushaka izina yewe inkoni ya Mose zikuye mu ndirimbo y'umusitari ya Danje urumva yita inkoni ya Mose that means like you got it cyangwa ushyire apani ya Mose gusa ushyire ya Moses oya Moses ntago bivamo Godfather yagukubita akakwita Ariko riza uzi intambara ya Godfather na Moses ese murashaka ubwenge mukoresha ngo mumarire iki wow Moses bihita bihindura irindi ndozi bihita bihindura indi nguyite njonogo intaragahanga nguyite cyangwa se inkoni ya Musa Musa byo birashoboye Kavuyo yari yahanze indirimbo yita Injonogo bro ntabwo ni muzijya nyakira. Injonogo cyangwa bakwite Rwagihuta ngo rwoga amabondo uze rwoga amabondo aho bigeze ntushobotse. cyane ukuntu natangira umwaka nishimye Godfather niba ari unyise rwoga amabondo cyangwa Rwagihuta naryemera. Rifata rwoga amabondo cyangwa Rwagihuta kwishimira abantu bava kuri club house ni amakuru ufite ntago ari abana nurabamenya ariko se Godfather sinabwiye ngo ndasuza intaraganga wamunsuhurije ko mwegeranye mubwiye ngo reka nambutse akabizu nkarenza Jemmy akabizu kukabuno ndapfuye none akoriza ugeze no ukoriza wanyweye umeze neza nimwe buri wese natekereza ukuntu akabuno k'intaraganga gashobora kuba kameze. intaraganga yawe ikintu mbashije kubona cyo gutegera butaye muri 2024 Godfather hari ikintu mutajya mwumva iyo ndi kubiseka urumva like I've seen them bro uzi ukuntu baba bameze man Ngaho mpita nimagina akabuno k'intaraganga iri kugurukana abantu mu Bugesera. ni ijambo rya gako bro like biza ni hatari ibyo rero ndumva nshaka kwita ariko pusi yahuye n'ikibazo hariya muri Gashora nariga kuba yarahohotewe n'intaragahanga si gusa. Godfather pusi yarasamonaga hariya muri Riziyeri. Godfather ndimo akabizu se urumva ko kinahazi man ibintu Jova yanditse mu bisome Godfather wamwumvishe ko ahazi Ariko ashobora kuba ari umwe muri
Yeah. wibuke ko Probably, yeah. usomye wiyita nzayikunyuza nzamwereka uwayinyuzaho. ubwo Jova urabyumva uko bizagenda ubwo azaba asoma n'undi ubwo nyine Liza niba usomye umuntu Ako se ko mushaka kugaragaza. urumva uko bizagenda Okay, Jamie, sawa.